Niko wandaye y'umukecuru itazi kwihesha agaciro, ariko wowe ukorera aho ngaho. Nkorera aha. Eh. Ubu se wakura umugabo w'amafaranga angahe? Ujya he? Ngiye mfite aho njya gutegera abagabo bafite ifaranga. Aho ngaho se ho ntabwo haba amafaranga? Aha ngaha ni amafaranga aha. None se bariya bagenzi bawe nabonye aha ngaha bo ni amafaranga bakorera? Aho bagenzi banjye? Nyine abo ngabo nabonye aho ngaho bo baba aha ngaha. Biterwa n'ubushobozi bwawe. Hano uwo baha 1000 agatandaraza, ariko biterwa n'uwo ari we. None se ubundi aho ngaho uri bahita ngo iki? Hano bahita muri Njamena. Nta mwana uhaba, nta mukecuru, nta mukuru, nta ruhinja. Ikindi kintu nabonye abana b'aha ngaha batoya baranyweye inzoga nyinshi, barababaye, bari mu buzima bubi. Turasa n'izaje kubise ubu amacupa abiri ya sisa cyangwa atatu ya 900. Ngo nagukora iki? Ntabwo ujya imyoto n'icyo kigabo wakibona nyine mukavugana kuri kukira we uransetse. Munywa inzoga kugira ngo mutaza gutekereza ibintu mugiye gukora. Iki se uba uyobewe ibyo ugiye gukora? Ukuramo ikariso ugatandaraza akaguru, uyobewe ibyo ugiyemo. Nta kanyanga mu mutara ndakakuroga. None se wowe wabyaye ufite imyaka ingahe? Njye nabyo mfite 22. Ubu ngubu ufite ingahe? 43. None se watangiye gukora kano kazi ufite imyaka ingahe? Tangiye mfite imyaka 7 niga primaire. Reka reka reka, ukora aka kazi k'uburaya? Uburaya nyine. None se ubwo iwanyu ni? Iwacu ni Kimisagara, utarajya undi umuvantara. None se ubwo iwanyu ntabwo bari bahari ku buryo utangira kujya muri uwo mwuga w'uburaya ufite imyaka ingana gutyo? Bari bari si papa yabaga azi ko nagiye kwiga hehe. Ngo kujya kwiga si ukora iki? Kujya kwiga singeyo nkajya kurara mu bagabo yari kunkurayo. Ufite imyaka 7? Imyaka 7 nyine. None ubu kuri hano ahangaha uri shefu wabo, uri umuyobozi wabo, uri iki cyabo? Nabonye abantu benshi ari wowe biyambara. Abo buri muntu wese asamaye. Buri wese amenya ibye. Buri muntu wese amenya ibye inaha ngaha ni muri Njamena. None se ni iyihe nama wagira abantu bari gukora kano kazi k'uburaya, kuba babigumamo cyangwa bakabireka? Oya, bazabigumemo bazabipfiremo, nta hantu badapfa. None se ubu ngubu nta kuntu babihunga? None se bazabihungira ubundi si urupfu? Kubera iki? Murokore urapfa, umugatirika ugapfa, nta hantu wahungira. Aha turagushimiye cyane. Niko bimeze. Pasite ngo wagize amasezerano n'abazimu bakubwira ngo iki? Nagize amasezerano n'abazimu bambwira ngo bazangira ukomeye. Hanyuma? Igihe kigeze, isezerano rya mbere bampaye. Nyine igihe kigeze bakubwiye ngo iki? Bambwiye ko nta muntu uzamburanya ngo ansinde. Ngo ibyo byose wakoraga naki? Ibyo byose nakoraga, nta muserire, nta konseye. Ngo naki? Nta burugumestre, nta epije, aba epije bari bariho, nta wagomba kuntumira ngo amburanya nsinde. Rimwe rero bigenda gute? Rimwe rero birambwira ngo isezerano twagwaye ko nta wakuburanya. Bagiye kurikora iki? Tugiye kurikwereka. Ehe, barangije barakubwira ngo? Genda kuri uriya mugabo usenye inzu, urugi urutahane. Urangije? Njya ku mugabo rero twari duturanye aho hafi. Ariko pasite, nubwo ndi kugukoraho uri kutubeshya agahambirwe, ngo wafashe iki? Nafashe urugi ntangiye kuruzunguza, umugore we arambaza ati: "Uri mu biki?" Uyu mupasiteri arimo arabeshya, nawe uti? Nanjye ati: "Nanjye kubareba ngo musuhuze mupfukamye n'umugabo wawe." Sibyo navugaga ngo arimo aradutera umuziki. Arangije akubwira ngo iki? Amba ati: "Katsindwa na Bikira Mariya." Ati: "Naswo ntawigeze amupfukamira nkanswe wowe." Ibizima ati? Ibizima ati: "Senya." Are njya ku irembo nza nirukanka, pa ndakubita urugi n'iserere yose irahanyagurika. Pasite, ibyo bintu byihorere rwose, wiza kubeshya abaturage. Ubwo urwo rugi wakubise gutyo rugashwanyagurika rwari urw'iki? Zari inzugi z'imbaho ariko zikomeye neza zikora isaro. Ndaruca, birambwa ati: "Rutahana." Aruca, urangije kuruca? Ndanaruterura ndarutahana. Mama yabonye nduhingukanye ati: "Niko Bikira Mariya, urugi rw'abandi urujyanye he?" Nawe uti? Nanjye ati: "N'urwanjye nguzi." Pasite, wiriwe urabeshya, ntabwo wiriwe. Ngo mu kandi kanya abona iki? Mu kandi kanya abona ikigamba cy'abantu, abantu igitero cy'abantu kiraje. Ati? Ati: "Muraho mukecuru." Ati: "Dore wa mwana wawe atwaye urugi rw'abantu." Bavuze ngo iki? Baravuze ati: "Ntitubijyamo." Na konseye arababwira ati: "Hoya, nimushake umuntu ajye kuzana umupolisi kuri komine." Epije aramuha umupolisi. We yewe baba koko, ngo wowe wagumanye iki? Yewe baba koko, njye nagumanye ibisezerano by'ibizimu bimbwira ngo uhumure. Umupolisi naza mugira iki? Umupolisi naza mumanuke turajyana turaburana. Umupolisi yaraje we. Arangije? Arandeba ati: "Ari jya imbere tugende." Ibizimu biranyemera ati: "Manuka." Ariko pasiteri, wumve kuntu abeshya, ngo wabaga uri kumwe n'abazimu ngo si wagendaga nk'iki? Iyo nabaga ndi kumwe n'ibizimu rero sinagendaga nk'abantu, reka reka. Ah, kubera iki se? Iyo byazaga ko ari bitatu byahitaga bintegeka ingendo ngenda ngo we, ngo we, ngo we. Yala, uziko bikaze.